kwirwa nshuti bakuzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isi hose nabasuje mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mumaze kwimenyera. Ni wa musore wanyahoge nabageza amakuru menshi agiye atandukanye, amakuru bagenda avugwa hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo, amakuru bagenda avugwa mu myidagaduro n'ahandi wayasanga usibye kuri Pilot Rwanda nk'uko mumaze kubimenyera. Mbagezaho amakuru atandukanye, amakuru ngiye kubagezaho muri aka kanya ni amakuru ababaje cyane, ni amakuru y'uburwayi bwa Yvan Buravan, uyu muhanzi ukomeye cyane uririmba indirimbo nziza ziganjemo iz'urukundo, akaba arembye arwaye indwara itaramenyekana bitewe n'uko abamurwaje ndetse n'abandi bose bazi indwara arwaye bataratangaza uburwayi uyu musore arwaye. Uyu musore mu minsi mike yagiye kwivuriza i Nairobi muri Kenya mu bitaro kugira ngo arebe uburyo ubuzima bwagenda neza bugasubira ku murongo, gusa byanze kwanga agaruka hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu akaba agiye kujya mu gihugu cy'Ubuhinde kureba ko baramira ubuzima bwe, akaba yakira. Ibyamamare ndetse n'abandi batandukanye bakurikiranira hafi imyidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda bakomeje kugenda basaba abanyarwanda kwerekeza amasengesho kuri uyu musore Yvan Buravan ndetse n'abandi benshi barwariye mu bitaro. Iyi nkuru rero nkaba ngiye kuyibagezaho kubera ko nshaka gukuraho urujijo ku bantu benshi bakomeje kugenda batangaza ko uyu musore yaba yapfuye, by'umwihariko hakaba harimo na bamwe bazwi mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bazwi cyane kandi abantu benshi baba bazi ko batangaza amakuru yizewe. Ngiye rero gushyira umucyo kuri iki kibazo gikomeje kugenda kivuga ko Yvan Buravan yaba yapfuye ni nyuma y'igihe kinini abantu benshi babitangaza. Ugiye kugeza aya makuru ni Pilote cyangwa Pilot Rwanda nk'uko mumaze kubimenyera, nihuse cyane reka mbibagezeho. Iminsi 15 irashize umuhanzi Dushime Burabyo uzwi mu muziki nka Yvan Buravan yivuriza mu gihugu cya Kenya i Nairobi aho yafashwe n'uburwayi butaramenyekana. Amakuru ahari nuko uyu musore kuri ubu ariko barizwa mu Rwanda, bikaba bivugwa ko agiye kwivuriza mu gihugu cy'Ubuhinde. Kuva yagenda nta munsi n'umwe bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga badasiba kuvuga ko yitabye Imana, ndetse hari n'abafunguye konti mu mazina ye batangiye gusaba abantu amafaranga bavuga mu izina rye ko barembye. Ngira ngo murabizi ko mu minsi yashize ku mbuga nkoranyambaga hakomeje gucaracara inkuru ivuga ku muntu wiyitiye Yvan Buravan avuga ko arembye, bamufasha bakamwohereza amafaranga kugira ngo abone amafaranga yo kugura imbuto ndetse n'ibindi nkenerwa nk'umuntu urembye. Byabaye rero nk'ibifata umurego ubwo kuri uyu wa gatatu bamwe mu bantu bazwi kuri Twitter barimo uwitwa Mwene Karangwa na Samuel Byatsi batangaje ko Yvan Buravan yitabye Imana. Umuhanzi Uncle Austin wagize uruhare rukomeye mu izamuka rya Yvan Buravan yanditse asubiza ko Buravan arwaye ariko atapfuye. Inshuti ze, abavandimwe, abamukunze kubera umuziki we n'ibindi ntibasiba kwifashisha amafoto ye bakayaherekesha ubutumwa busaba Imana kumukiza. Amakuru nyesha inyarwanda.com yavuganye na Marshal mukuru wa Buravan atangaza ko murumuna we ameze neza. Ati oya, yahakanaga amakuru yavugaga ko Buravan yitabye Imana. Ameze neza, nta mahoro cyane. Abajijwe uko abona Buravan ameze ashingiye ku gihe bamaze muri Kenya, yavuze ko bitandukanye nuko bagiye ameze kuko ari koroherwa. Yagize ati yego afite courage nyinshi cyane. Marshal yavuze ko hari icyizere cy'uko murumuna we azakira. Ati icyizere kirahari, nawe aduha icyizere rero nta mahoro. Agaragaza ko ibinyuzwa ku mbuga nkoranyambaga bidakwiye guhabwa agaciro buri gihe. Yavuze ati ibyo ku mbuga nkoranyambaga se ntubizi? Uyu muhanzi yagiye kwivuriza muri Kenya ku wa 18 Nyakanga 2022. Hari amakuru agera ku Nyarwanda dukesha inkuru yavugaga ko uyu muhanzi yari amaze iminsi avurirwa mu bitaro bya kaminuza bya Kigali CHUK ariko abaganga babuze indwara.
muri muzika uyu muhanzi aherutse gusohora amashusho y'indirimbo ye yise Big Time, aho aririmba agira ati iby'uko urukundo rutakibaho ni amahomvu ngo ni gake gake, agasigaye ngo ni gake gake. Bigaragara ko iyi ndirimbo ariyo yitiye alubumu ye nshya. Uyu muhanzi kandi yaherukaga gushyira ahagaragara alubumu y'indirimbo 10 yise Twaje, aho hariho indirimbo imwe ihimbaza Imana. Ngira ngo nk'uko mubyiyumvira rero amakuru nayo yimamo ku burwayi bwa Yvan Buravan, abantu benshi bari bakomeje gutangaza ko yaba yitabye Imana. Mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda naho bakaba bagiye batangaza version zabo zitandukanye, by'umwihariko n'ubundi ku burwayi bw'uyu muhanzi Yvan Buravan. Mbibutse ko n'ubundi amakuru akomeje gukomeza avugwa mu gihugu cy'u Rwanda nuko uwitwa The Ben n'ubundi yamaze gusesekara mu gihugu cy'u Rwanda, aho yaje kwitabira igitaramo kizabera muri BK Arena. Ubwo yageraga mu Rwanda rero hari amagambo yavuze, by'umwihariko akaba yasubije abibazaga ku bijyanye n'ubukwe bwe na Uwikeza Pamela, dore ko yamwambitse impeta amusaba ko yazamubera umugore amezi 10 yo akaba amaze kwihirika. Nk'uko abantu benshi bakomeje kubivuga, hakaba habura iminsi 14 kugira ngo amezi 10 yuzure neza. Umuhanzi Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben Tiger yambitse impeta y'urukundo fiançaye umukunzi we Uwikeza Pamela uri mu bakobwa bavuyemo Miss Rwanda 2019 ndetse yanabaye igisonga cya mbere cya Miss Zuri Africa Queen. Aya mezi yaranzwe n'imitoma itangaje kuri bombi, bifashishije imbuga nkoranyambaga basangiza bakurikira ibihe byiza bagirana mu bihe bitandukanye, yaba ku mazi magari, mu bitaramo n'ibirori byabaga bari kumwe. N'amezi kandi yagaragaje gushyigikirana mu buryo bukomeye. Pamela yagaragaje ko ashyigikiye urugendo rw'umuziki w'umukunzi we The Ben, nawe agaragaza ko ashyigikiye ubushabitsi bw'inzu y'ihanga imideli Fly Mama ya Pamela. Amafoto n'amashusho bari kumwe byagiye bitangwaho ibitekerezo n'abantu batandukanye kandi mu bihe bitandukanye, bakibutsa The Ben gushyira umwana mu mago mu mvugo z'ubu, ariko The Ben we ntacyo yasubizaga. Kuva yakwambika impeta Pamela, The Ben yakoze ibitaramo bitandukanye kandi bikomeye, ari nako akora ibikorwa bitandukanye by'ubushabitsi, harimo igitaramo yakoreye muri Uganda aherekejwe n'umukunzi we, icyo yakoreye muri Sweden n'ahandi. Uyu muhanzi ari kubarizwa mu Rwanda kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 3 Kanama 2022, aho azaririmba mu gitaramo Rwanda Rebirth Celebration kizabera mu nyubako y'imyidagaduro ya BK Arena yakira abantu ibihumbi 10. Biteganyijwe kandi ko kuri uyu wa kane aribwo The Ben atangira gukora imyitozo yo kuzaririmba muri gitaramo afata nk'ubukwe. Asubiza ikibazo cy'umunyamakuru wa Inyarwanda, The Ben yagize ati ndabizeza ko tugiye gukora igitaramo gitandukanye n'ibindi bigeze kubona. Nateguye ibintu bitandukanye, muri make n'ubukwe. Uyu muhanzi yavuze ko yarakumbuye mu rugo no guhura n'umubyeyi we, ati nkumbuye mama. Yaravuze kandi ko akumbuye cyane umukunzi we Uwikeza Pamela amaze amezi 10 yambitse impeta, akaba n'ubundi biteganwa ko n'ubundi bazabana nk'uko yabimusabye undi akabimwemerera. The Ben avuga ko nta kindi kizakurikira uretse gukora ubukwe na Pamela, ariko ntabwo bashaka igitutu kuko igihe kizagera barushinge. Yasubije ikibazo agaragaza akanyamuneza mu maso, ndetse abanyamakuru basetse agira ati birumvikana n'ubukwe, ariko ni hagati yacu. Yarabajijwe igihe buzabera, ntabwo dushaka ko habaho pressure, igitutu mbere y'igihe. Tariki ya 18 Ukwakira 2022 nibwo The Ben yateye intambwe idasubira inyuma, yambika impeta umukunzi we nyuma y'imyaka 2 yari ishize bavugwa mu rukundo. Ni mu birori byabereye mu birwa bya Maldives, aho bari bamaze iminsi mu biruhuko. Pamela niwe mukobwa rukumbi uzwi mu wakundanye na The Ben mu buryo buzwi kuva uyu musore yakwinjira mu muziki mu mwaka w'2008,
akaba ari umukunzi n'ubundi uzwi w'uyu musore Tiger B. Tariki ya 18 Ugushyingo 2020 The Ben yashyize amashusho y'amasegonda 2 kuri konti ya Instagram amugaragaza ahobeye Pamela ariko amuturutse inyuma, mbese yamwiyegamije mu gituza asa n'ushaka kumusoma mu mutwe. Ni ibintu byinshi byakomeje kugenda bigaragara hagati y'urukundo rwa The Ben na Pamela tutavuga ngo turangize. Gusa icy'ingenzi ni uko The Ben yavuze ko n'ubundi ubukwe buzaba, gusa nta gitutu kigomba kubaho. Ni Pilot Rwanda nk'uko mumaze kwimenyera, mukomeze muhane nanjye kuko nkomeza kugenda bageza amakuru menshi agiye atandukanye. Wowe icyo usabwa ni ukanda subscribe, like na share, ubundi tugakomeza tukabana 5 kuri 5. Ndabakunda cyane. Bless up.